Byibuze wenda unakurahe koko n'ibikoroto 300 byo kwinywera agasururu. Umuntu agenda yicwe n'icaka, yicwe n'inzara, ariko nk'ubu wavuga ngo umariye iki? Icyuma. Uzicara uturamumera nk'iwo uru ururabo nzagutera mu Uramusenderi ibara. Wanturo wari wowe. Ziba! Ziba nawe. Abandi bagore ntibabaga bagiye gushabika, bagafasha, bagatunga abagabo babo. Mbese abagore nibo twe dusigaye dutunga abagabo, nyagutunga akabuno mu kirere. Ndagira. Wese wari. Ya safuriya iri he yapfumutse? Iyo pasi witwaye. Ngo guki? Iyo pasi ujyanye. Twarwa imbere wowe karindagira. Nyitwaye he se? Nyitwaye he? Untumye he? Niba uri umugabo urayirenza aha ngaha turabibona. Ziba! Umva nyiramunkabari, nyiramunkabari, urenga aha ngaha iyo pasi uyirenza nibwo menya nyirankotsi uko nteye. Winyi. Gerwa n'igitiyo, hanyuma nzongera kujya gushaka ubuyede ryanjye, nzajya gukora akazi k'ubuyede. Ibyuma bishaje. Subizamo iyo pasi, subizamo. Burya ndatera izihe myenda? Nsigaranye izihe? Bose uzigaranye izihe? Niyo nguyo muteye nkajya ku rusengero, barandeba bakavuga bati: "Dore umugore wa Geregwari." Mwana we, ibi byose ni ukubona bazanye umugore. Iyo nibigumira nkaba umusore, nkaguma kwibera pucuri, nkaba akabebe, ntabwo ku izina ry'imamba nicwaga n'inzara guca. Ntabwo kuko wenda nagorwa n'ibondo rimwe ryanje. Nanjye iyo mbimenye sinsanga inturi y'umusore ugenda utambitse ibiguru, ahetamye ibitugu, wasaziye mu ruhu, nzi ko ari umuntu w'umusore. Ndinturi, wowe gaturama mu Hari ibyo kiguri mvuze. cy'inzozi we. Geregwari, Je ndinturi ngo? Uri inturi imwe se kuri eshanu cyangwa esheshatu, zirindwi, Rindagira. icyenda, 10. Reka nkwereke, utananyibutse ko ntinyuka ngera iwanyu mu bushitsi. Sha iswa mfataje kunyicaza ku bivovo, banzanire urukiza rw'ibivuzo. Yabakoramiye. Nta soni. Yarakoramiye kagwabiri. Abandi bagenda barabaha za mutsingi zipfundikiye, abanza n'umusuru ngo nuko ariko natwereye. Ahubwo data azi ubwenge. Ndi so ari databukwe, ndi umukwe. Reba ukuntu abandi bakwe bantuza bakanyandeko na ba reserusi, ukuntu bari bicaye imbere sha, bafite ibida bigeze iriya. Bariya kandi twese ngo barakoye bariya. Wakwitonda, wakwitonda. Bariya barakoye. Kugukwa biruta kugukura iwanyu. Reba imyaka wari ugize zimaze z'ikigona. Wakiyoni iyo we. nakujana. Wowe wamera umeze ute? Ntiwari upfuye umeze nk'umuhobo. Sawa. Kakaza karanyosha ngo ningafate ku ibere. Ni Imana yagutabaye. Ikimbabazaga ni uko Mbese wayikoragaho ukumva ntabwo ari umutemere? Umutema abona ibyo utemwamo karindagira. Reka nkigeze hano nsange carabaye ingoroshi, sinibande baragiye ra. Gerwa ntunteye iruga, ntunteye iruga, uri ku kuntu twari dusigaye. Mukambeshaga ngo ni agasugi. Ngo ndacyari isugi, ngo ku izina ry'Imana, ngo nta n'umuntu wari wanka bakaba. Buriya ko ari uko nitonze nkambisha ku karubanda, nkabwira nabo mudugudu, nabo bakaza bakajaho bakumva ukuntu narenganye. Ngo? Buretse. Nyakujya ikuzimu ngo bakajya he? Ikimbabazaga ni uko utibukaga iyo neza yose nakugiriye, ukansuzuguza iwanyu. Hanyuma se wowe nibe wari imanzi, biriya byose Hasoni. wakoze ririya joro wabibwiwe n'iki? Nibe wari imanzi. Mva mbese. Nibe wari imanzi ni Niganye data. Nanjye niganye mama. Wajyaga kurunguruka ababyeyi bawe. Rahira, hasoni, nyoko si yo nyoko yari ameze ye? Ko hari se wazajya ukamubaza cyangwa nawe ukamwumva. Karindagira mbese ndacyo mvaga nta kukubaza, ukazana ibintu by'ivagonyo, dore ko kaba kameze Kicikira yabuze. nk'agakoroboyi. Kibari baririza ngo nyirabukwe ameze ate? Ndaya ni sogokuru wawe. Burakira namuhe, burakira namuhehe. Ziba ndagira nk'ubu ngubu. Ziba ariko nzibuke sha. We uta Gerwa aka gatoki Reka, ni agahekenya. reka, Ni agahekenya. hekenya, Gerwa ni agahekenya. hekenya. Nk'ubu urundi mugore muze mutekereza. Nuko Wagafashe nshonje. agafuka Nuko ukaja nshonje. iwanyu, ntabwo wabura n'imishora z'ibijumba. Niwanyu urahafite, genda kwa cya gikecuru nyoko gititiba nk'ikirozi. Nje kuzimu, nje kuzana mama. Ikigenda cyunamye se so kirwa gicuragurira, jyayo nyine. Sha buretse, ariko buretse iyi nzara mfite. Gerwa waba ushonje ugasakuza gutyo bwo kunyibeta ukajya Nk'ubu nticyane ari iwa kubenzi. Nk'ubu ntiwaje iwanyu ngo uteze akavuyo, baguha urwawe munani, si twajanayo? Tujane nkwereke ibyo ndakora. Genda uhature niko Ngo? sobukwe, genda uhature niko Si sobukwe. ubonaga bazaguha hehe? Bampahe iki? Bizana n'igimaba bataguhaye Bampahe iki? Bataguhaye muri Nyakigezi, uzahita utaha, uzahita utaha. Nyakigezi data ahetse ibishyimbo ntabwo yahamba. Kwanza ikintu gihari, reka nkubwize ukuri, mama bure nyoko, ndavuze ngo aka kanya. Mama bari nyoko ari wowe. Ugomba kunyereka iby'iwanyu, nyereka umunani w'iwanyu. Reka nkukwereke. Bitabaye ibyo ngibyo, Gerwa, itaka reka rigiye nkuramburire kwawe. umunani w'iwacu ukuntu uteye. Ntabwo Uretse nyigurishije nkukwereke. isafuriya. Si umunani w'iwacu ushaka? Ntonde. Si wo ushaka? Ntacyo, ngwino nkukwereke. Have, have, have. Nkwereke umunani bagupfunyikiye Kwaba bakaguhereza. Ari ukorora ibibi, uku kwaba ari ukorora ibibi. Navuze ngo umunani w'iwanyu ngubone ku butaka, ngubone. Dore nguyu. Nubwo nyoko na siko batari bapfa, ndavuze ngo mpabone. Nguyu. Urampemye. Naha. Urampemye. Naha. None reka nkwereke, ntabwo uzansubirira mu nzu wowe. Byanyabyo. Ku izina ry'Imana. Gerwa, ntabwo nuko uzayisubiramo. Gerwa nuko nshonje. Ntabwo ngiye kwicwa n'inzara. Nuba reba iyi nzu, hari ikintu washizeho usibye kubirigitana ubwo bwahura mu ngutiya? Washizeho iki? Washizeho iki? Bwahora se. Ga? Ntego nyine hararyohaga, ariko reka nkubwire, ntabwo ari byo bintu wakwitwaza ngo uvuge ngo uru rugo ngo tugiye kuri Bisubiremo. ngo Iyo uri kwayura. Ubu ntangiye no gusubiza ubwonko inyuma, nkasanga Iyo uri kwayura. Gitifu nawe twoshaga tukavuga amagambo gakomeye, ngo tugaba, ngo tuvanye mu ivangamutungo, maze ubundi bajyaga birarura. Rusange usesuye. Kasesurwe n'iminsi kandagiye, ubwo twasesuye mu ngutiya, ni ikihe kintu wanzaniye? Hanyuma sigenda sesuye nawe mu ipantaro. Wumvaga se atari sawa? Ni sawa nyine. Yavuze ngo Ese umunani. si sawa? Sawa si sawa, si ubwo harimo iki? Harimo Wese harimo iki? Ngasha mu nkono uteke. Nawe genda Ngaho. Si u Rwanda rwo ntirwasaze me byarangiye. Imfizi. Bite? Imfizi ibyara uko Bitera? ibyagiye, ibyara uko ibyagiye. Iki ni igiki si wikoreye? Yarabyaye. Ye? Warabyaye. Iki ni igiki wikoraho gapfa? Reba hano. Eh, gerwa umuntu umwe hasi agakubitwa n'inkuba we. Nakarindagira sinkimugaze se? Mwana wa ntubabaye. Icyo kintu si yikoreye gikuye? Kutashye. Eh, Kutashye. Wajya ni ingofero y'abapayiroti, yego di. Kandi Kwagerwa ari habaye y'umutwazi w'indege, twarasha zamuka za mu bicu. Bakubita n'iki? Ngo bagize bati Ishuri. Ibaze Bamwirukaniye? izina ry'Imana. Igihumbi cy'ishuri. Kishuri eh. Ariko gerwa Hajya. ibaze kuba ufite ubwanwa bungana gutya. Bibwire nyoko bindagiye. Abibwira naramwibyaje. Ah, Uyu mwana nigeze amuvana iwacu. Siba ku ishuri. Bibwire so. Ninde ukwirukanye? Bibwire so, bibwire so. Ninde ukwirukanye? Bibwire nyoko, bibwire nyoko, ninde ukwirukanye? Ni mwarimu. Mwarimu uwuhe se? Directrice ye? Iyo ujya se mbese, iyo ubwiye wa muzamu wanyu wo ku kigo, ntabwo yari akiguha? Ntabwo yari. Arakiguha se nk'uri umwana we? Yendera akajumba. Yarakubyaye se? Yendera akajumba, ibindi bireke, ubundi nanjye Ibyo sinizi. bijumba ndabaha banyo. Ngo iki? Ibyo bijumba twitonde. Ariko se mwokagira Imana, gerwa n'umwana ashaka kumuza kurya ikijumba. Subizamo, subizamo, garura. Hey, hey, hey! Eh? Mujye mwambabara ubona nyoko, sibyo? Ndababaye, narababaye, nabaye imfubyi igihe kirekire. Reka nkubwize ibintu by'ukuri, njugu umunani gwo kwa nyoko ni ntabwo ubona mama bure nyoko, ndabikubwiye kandi. Icyo cyane kigiye urehemwa, ureheho agapfa, ugiye he? Undiriye mu mboga, vira mu mboga. Yego. Twapfe nawe bamwiza mboga, subiza hasi, subiza, subiza hasi, aperapera ndagiye. Gerwa, ndavuze ngo sohoka aho ngaho, ndavuze ngo sohoka. Sohoke mu biki? Sohoka wanturiye umugabo we, heza ibyo bijumba. Ngaho urupfu rero rusesekaye. Hereza ibyo bijumba. Kankubwize Hereza ukuri. ibyo bijumba ufite mu ntoki. Mana koko, mana, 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 ibijumba byanje bigiye. Uri umugozi. Ndavuze ngo nsubiza hasi ibijumba. Uri imigozi. Nsubiza hasi Biva ku ibijumba. migozi. Ibijumba biva ku migozi. Uri imigozi. Imbagara nacanishije nteka ibi bijumba wazikoreye, gatsinda rya nka kagungu yageze mu migozi, wandahagawe mu bijumba. Gashuhe, gashuhe we. Ese uri Gashuhe! Uri kubumbagura ibicuho, ntabwo wumva ibyo se barimo. Sohoka wa hanze. Muvuna mpeta kigiye inkono y'ibijumba yawe. Ndamukizwa n'ikirimo kabyara me karabaye, karabaye. Geregwa me, geregwa. Umva, umva nkubwize ukuri, iryo shuri rivemo guhera aka kanya, icare n'ubundi kwagerwaye nta Me. Sinjye se wayinyweye mu kanya? Kwagerwaye nta mupayiroti, nta muminisitiri, nta muyobozi. Wanturiwe, kumbe nari njya kwinigira umwana nzi ko ari we uyinyoye, ni wowe wayinyoye, wowe ukanywa nkeri, wowe ukanywa nzobya we. Subiza, subiza, subiza hano ibijumba. Geregwa. Navuze ngo nshire hano ibijumba. Urabona umugore wishe umugabo, wakicwa n'agahinda, wakicwa na mburugu, wakicwa n'icumu waricanye, wakakubitwa. n'inkuba we wanturiwe. Mwana wa, fata ibyo bijumba, fata biriya bijumba, ugende hariya mu gikoni ubirye. Urasohotse, geragwa. Mba mwana, ubirya witonde, icyo cyo hasi cyaba kiyo ucitondere. Hanagura nyoko, ndakubwiye ngo hanagura nyoko, hanagura nyoko. Geragwa, unteye ubwo bugufwa bwawe bw'ubutugu wagiye. Geragwa, geragwa, rubyo rubyogo, nuwumva ntagarutse umenye ko intumbi ya so na nyoko bagaramye ku musozi. Yego, urabyemewe gicanara, urabyemewe ngo intumbi ya so na nyoko tugarame ku musozi. Geragwa, urambara. Ase muze ngo nze bigenze bite? Urapfuye? Eh. Sasa wakigendera mu ntebe bikomeye. Eh, ndamwishe pe, ndamwishe kabisa. Si hafi aha ni abantu bahari ngo badutabarira? Ngiye kwigendera yandigihe. Buta, wishe umundu? Oya. Eh, Ni ntabwo yo, disi ni bijiyo bije. Yo, bijiyo bije arapfuye. Kanje gu. Reka jya winywera ukanga ukanga we, ntabwo ngashobora. Ntabwo Singashobora. nayibashaga, ariko kubw'ibibazo mfite reka nyusome, wenda nasinzira. Cyari kinzinduye rero, mfite ikibazo gikomeye. Wa mugabo nishakiye yanshakiyeho undi mugore, ariko mu kibo wanjye aranzengereje. Umugabo ntagitaha, ntagihaha, arinjira agakubita. Muvandi, nabuze icyo gukora, mpambere njye iwacu. Nkinjije gusa uko ungana uko ngukura umugore wo gusenya, uri umugore wo kugenda ukabwira iwanyu ngo urashe. Genda ube mukeba wa nyoko, genda. None ubwo mbigire nte? Nyoko ntafite umugabo utari so? Genda mu musangire. Ko ari we nari nizeye, iyo niyo nama ugiye kungira? Ze tuvugishije ukuri, urumva nta gisubizo ufite? Ngira inama, niyo mpamvu nzindukiye ahangaha. Iyo ubona nsigaye niyahuza inzoga, urabona byoroshye iwe? Umugabo afite ibiro bingahe? Basi ndamuherwa kumuterura ngo numve uko aremereye. Si rwa rushinge nabonye? Uriya mugabo wirirwa gutesha umutwe gute? Waterengegerwa kera kuvuga ugakonyaguza, ugakonyaguza, ukazingazinga, ukamuzingira muri amverope, ugafata ukarenza pyo. Umugabo wambyariye. Ntabwo disi wambyariye. Azabwira abana ko byagenze bite? Se yagiye i Bugande gushaka amafaranga. Yaragiye mu irimbi. Irimbi hari iryo ngutumyemo? None kubera nzavunagure se, nzavunagure nshyire mu ziko? Okay, waje kungisha inama cyangwa waje kumpakanya? Naje kukugisha inama. Okay. Sha rero ntabwo wangana utababaye, ko ndanagushimiye kungurira agapirimusi nagaherukaga ryari, ko kavuna umuheto. Ariko pirimusi eshatu maze kunywa nazo ziranyereka. Noneho bijiye bije arandabivu, ndagahambirwa. Bo ntega amatwi. Yego. Ufite amafaranga? Amafaranga nayashaka. Umugabo uramukunda? Naramukundaga nkimufite. Urukino mugiye gukina tumuhombe. Ntabwo ari tumuhombe, mu muhombe we na mukeba wawe. Aha. Mukine mu muhombe. Aho waba unshutse, reka dukore wa mukeba. Kigoryi, ziriya mfubyi ukazirira wacyohewe. Nta kibazo, nzaba rero mbura umugabo nabamombye. Reka dukore wa mukeba. Nta burozi buroga umugore ngira ubyemere se. Nshakira 6000 byonyine, nigurira akawunga k'umugabo yirire amfumbate, ukuriraho imayibobo igusuzugura. Urabona ruriya rushinge rw'umugore yashatse arakurusha iki? Urabikora? Unyumva kuri radiyo, wari utarambona kuri televiziyo. Shana, kubera agahinda mfite ndabikora, ndayaguha. Utazaza ukinekaho umunsi yapfa, utazaza ku irimbi, kuko nanjye nzaba mpari ukaza undeba ikijisho. Nyirango urahangaha, ewe indumbi ihagaramye indumbi. Intumbi ni nyoko. Umugabo wawe ni indumbi, ndagura uko nyumva. Iki? Bamugonze amara gasohotse. Hey! Nako ndago nitegereje neza, banza gasohotse ahaye kabana gerego. Inde wagonze nde? Geregwari. Geregwari? Ayiga mana, bamugonze, ndo wareba ikimoto kirahagaze, ngwino. Bija bija. Ndi kukubwira umugabo wawe bijiyo bija Geregwari bamugonze. Bamugongeye he? Bana bukanda imbere. Baramani, baramani. Reka nkwi. Alo mabuja, nabara ngonze umuntu none arapfuye. Arapfuye kabisa. Banguka banguka. Sawa sawa banguka. Afana abantu bahari ngo badutabarira. Arangiye yapfuye. Ntumbwire ko ari Geregwari. Mata, ndacyari umugabo wawe. Mata, nanjye ndamwica. Izina ry'Imana, nanjye ndamwica. Nta kuntu wanyicira umugabo ngo nawe usigare. Wanyicira umugabo wawe wakangirwa n'agahinda we. Mana we, Geregwari we. Geregwari we, Geregwari we, Geregwari we. Geregwari we. None wowe byose ubiteye. Mbabarira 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 nkoraho nkoraho. Mata, byarangiye. Mabuja, nabara ngonze umuntu none apfuye. Ashaka kuducika. Muceke ibiki, muceke ibiki. Yaragiye. Niyo telefone yizanye. Yaragiye. Niyo telefone yizanye. Yaragiye. Umva nkubwize ukuri. 10,000 wagacumuka ku mwana akaguca umutwe, 10,000 bigura umuntu. Ndagucika. Nayo yame, nayo yame. Ndagucike. Zana hano, zana hano. Nagaguhe. Nkakubikire. Ndakubwiye ngo hey, genda genda, iyi moto ndayitwara. Iyi moto ndayitwara igirayo. Iyi moto ndayitwara. Igirayo, igirayo. Ndakubwiye ko tugende kuri polisi. Amafaranga yawe yagura umuntu Tugende wacu. kuri polisi. Ndakugura amafaranga kagura umuntu wacu. Iyi moto ndagura ivana aha ngaha. Yesu we, Yesu we. Nyanya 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 nyanya. Moto. Kandi ndi muri asirasi. Umva nkubwiye. Mana koko bije. Iyi moto ndayitwaye. Vibere vibere. Muze aramfunze. Ukunda uko Mpereza telefone mvugane na nyiri iyi moto. Mpereza telefone! Mpereza telefone, mpereza telefone. Yewe ifite itonde ariko itonde. Mota. Mama. Motari. Itonde. Iyo bari ugaragara Itonde. ukaburyamye Duhereze aha nimero ngaha. ye. Watubwiye ko moto atari iyawe. Zana hano. 078. Andika 078. Ndakubwira ngo zana telefone. Ubundi nyiguhaye ute? Akira. Buretse. Okay, ahubwo cyatwiciye umuntu. Nimero ni ingihe Rwanda 32. Aro. Iyi moto ni iyawe. Ntabwo furake zayo nzi. Uyu mumotari ngongeye umugabo n'ubaroroshe mu muhanda. Iyi moto tutwaye ibyangombwa byaba iby'umumotari byaba iby'iyi moto byose ndabitwaye. Ubwo nshaka 0 0 32 banzaho 8 yego herwa na 22. Ah! Nayo ndayitwaye. Ndaguhaye imusubiza. Ndakubaza zana ibyangombwa byawe hano. Cyangwa nanjye cyuwe cyane utanze nkwereke. Zana hano. Hano niba harimo n'ubusa bw'ubufaranga bwawe. Kokotero hari. Reka tumujane. Ingoni ye tuyimushyira. Gusa umwuka byara ngo turamubasha. Aiwe. Ah. Ararararara. Ah. Aiwe. Eh. Oh. Dirwa. Ugukobwa ku mazi. Unguki. Ariko amazi nta mazi nje ndanywa. Ndanywa amazi si kubera iki? Ese kurwaranye ivogonyo. Ntabaye. Niba ariyo nabonye uragira ngo mbigenze. Amazi suga, amazi gamarira iki? Kubizi neza. Ya? Imana ishimwe ubwo ubasha no kuvuga. Ayiwe. Neza neza ugaramye mu muhanda nabonaga uru rupfu rwanutse. Ubu ngubu aha tuba twicaye ku kiro turi ngo hari igihugu cyiza cyane. Numvaga tugiye kuririmba heza mu ijuru. Sha nari mpfuye ariko. Nari mpfuye we. Ese ubundi ugere kwa. Nagiye kubona mbona ikuzimu. Mbabarira umbwire. Abazimu bari gutarasa. Nyagasani. Mbega sha shitani ko ni umusitari. Nagezeyo. Rasita barambarije. Ati yo maniga. Ngaho. Ni wi. Abarambwe sinzi umugabo wari uriyo ufite amahembe 7. Yarafite Babarambaje batitsi kwisi wari umaze iki? Nari umuhanzi. Ati ico rimbo waririmbaga. Mama shiramo ntitujaga muri studio bigoye. None murashaka kwangiriza inoti. Ndi nyine ya bushibo. Rukumba. Hari y'abaraperi sha irahasi. None uretse ko babeshya abantu bikuzimu zikuririmba bagere kwa. Ese koko ikuzimu wagezeyo? Mbasha. Mbasa. Ira pikipiki rero. Nagiye kubona mbona. Mana shimwa ko umugabo wanjye ari kubasha kwibuka byumvikane mu mutwe nta kibazo yagize. Ngo iki? Ubwo mu mutwe wawe ubasha kwibuka n'ibyabaye. Umutwe gwande. Wawe. Rukomba. Nuko byagenze. Ubwo ngiye kubona mbona sinamenye ukuntu pikipiki yandashe nageze hashe. Wabanje umutwe. Oya. Namaje igihorihori hasi. Ubwonko buja hasi. Ubwo none mba ndegutse hasi kandi nasanze ucyambaye n'ingofero. Nyine namanje hasi kibuno. Urubavu nirwo rwahise. Ese ubwonko bwe buba mu kibuno? Kusura ukumva ndi kukubwira namanje nacinye hasi nkokora. None nkokora zigeze hasi mba niyeguje akabumba mpore. Ubwo wa mugore we. Ahubwo si amafaranga numvishe bari kuguhagari he? Amafaranga baguha ndi muri komagari. Nta amafaranga baguhaye ndi kuzimu kandi ntagabonye gari hehe? Uramenye ko ari wapfuye nanakoro. Uramenye hari abazimu bane bari bahari. Ngo nabahamagara ku izina. Ariko wa mugore dore umuriro gurira hasi, dore inkekwe urota gukiba ukibuka gumeze nk'amanyata gukururiragamo. Nubwo ceceke none ngo muri abanyabyaha uragurumana. Zana ku mafaranga baguhaye 10,000. Wa mugabo waruri muri koma nta mafaranga bampaye. Nyiranko mbabarira. Babara wa mugore tudapfa ibintu by'ubusa. Udatoneka. Mbabarira ntatoneka ari iki? Udatoneka ragerwa ari. Ndavuze ngo zana amafaranga baguhaye. Zana amafaranga baguhaye 10,000. Nende kubireba. Ubwo watu nyiri moto ko mwavuganye ngo agiye kuzana mwavuganaga ndi kumva ndi muri koma. Ari hehe? Ari he? Aza kubaza wumve. Nyiri moto ari he? Akaboko kararwaye. Umbase. Hani itaka ryaremye, itaka ryakwaka. Wagicucuwe. By'umushinga nateguye uwibesha ukagupfubya. Nagusandaza naguhekenya uri muzima. Wogapfa. Ugukanda se kinabaye iki? Izina ry'Imana, ku izina ry'Imana. Ubusi ukubona hari ikibazo nabaye. Ndinjege. Hey! Ndinjege. Nabaye ikisi. Wogapfa. Rero kugenda gukasama ukamera nk'abajebe ubuzima tubaye murabuyobewe. Shira hasi iryo cumu. Shira vuba! Shira hasi. Nkagusatura. Cyangwa ngusabize. Nyiri moto ari he? Ngare ukuntu wabaye igicucu n'ikigoryi. Iriya moto wayirekurije iki watumiye ikigenda? Twe turayiburamo wenda nk'15,000 mu nyuma. Iki? Nyirumva gahunda ihari. Mva nyine gahunda ihari wowe gapfawe. Gahunda ihari ngiye kurwara ndembe, sibyo? Tugiye kuruburana dushidika, tuzajya no muri pariki, tuzajya no ku rwego rw'umuvunyi, tuzajya no mu rukiko rwa Afurika. Niba na ngombwa n'urw'Uburayi tuzarugeramo. Ntabwo baragonga abantu ngo babice baje muri koma bagere kuzimu, tuganire n'abazimu hejuru yo gukora agasinaga n'amafaranga. Uzi kugera kwa shitani banyakira. Ukuri kw'Imana. Banciye 3,000. Ngo ndagabura. Uzi nk'imvuye yo nashi. Siba aho ngaho wintuburira. Pfe nabi wowe utari umutubuzi uraza ubibona. Ese korowe. Ayiwe. Mwiriwe neza. Ararara. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Emwe. Mukomere. Umurwayi wanyu se yorohewe? Rero se wamujyanye kwa muganga. Ese wambwiragara? Mukomere ni ukuri. Nyumvira gushinyagura mama ufite we. Oya ni Umurwayi mukomere yorohewe. mama. Yorohewe se ku miti umuzaniye. Oya komera. Ku miti pe. Kandi nicyo wamuhaye. cyari kituzanye kureba uko ameze. Ariko mama. Ubu se yorohewe cyangwa ni umurambo uryamye ahangana abuze n'umfasha gushyingura. Ntakunda guhura Ariko n'ibibazo. naruha. Za motari wawe wundi akazi ntabwo babanje kumenya nimba bazi. Dore ejo bundi nibwo mvuye kugomboza iriya moto. None umva None dore bagonze none. Ubu noneho ndakura amafaranga umva uko abantu baruha. Wagomboje moto se noneho umuntu uramugomboza iki? Ariko mama. Ubu noneho umuntu muramugomboza iki? Mubyeyi mwiza. Wenyita mwiza. Ndabizi ko ndi mubi ndi n'igikara. Twari tuje kuganira nawe ngenda inshuti ye ngo twumve nimba bishoboka. Mujya gushudekanira hirya aho ngaho. Umugabo wanjye mwamwishe ndapfakaye. Tuje kugusaba Iyo nyine Yewe, badufatanye muzanye tujyane amasura kwa meza muje muganga. mwagize muri kinzara imisatsi mwabiranduye muje kumbyina ku mutwe. Iyoroshye. Nicyo cyane. Mbese umurwayi aramugumana muri uru rugo? Ndabizi neza Mujyane ko. kwa muganga mujyanishe iki? Sha. Ndabizi neza ko nakoze amakosa. Ndabizi neza ko Ubu si yaba upfa uretse ko yirirwa ahumeka. Humeka zamura umwuka. Ariko rero ngiye numvaga twaganira nk'abantu bakuru Uretse ko nubwo Imana yagize twaganira kwa gutya muganga. ikamurokora tukamuzana tukamurambika angana ari napfuritse nagira amahirwe Umva. aho itse Icyiza. udapfa Iyo Icyiza. ndabyumva udapfa mama. Nuko habaho ubwumvikane. Oya ni twumvikana ikigero icyo nanjye cyanzanye. Ndamusakurisha. Nicyo Oya, cyanzanye mama. Reka Nicyo cyanzanye ndagira ngo twumvikane Ayiwe. kugira ngo Aka kaboko nshaka ndemera ngo kumuvuza kerebuke. rwose. Ni ukuri Ntabwo twakagombye ntabwo kujyana kwa byanze muganga. kumuvuza. Usyo. Ugashyira hano. Mbo. Yewe niba n'iyo nyama yishaka ndayigura ariko Mube mumbabarire. muretse isaha zo gupfa zirageze kambe mpfuye gake. Oya Nyamara umuntu wipfa apfiriye muri uru rugo wakabya. byaba ari ibibazo. Oya, Arapfuye. Tumujyane kwa muganga. Arapfuye. Ntavuga ngo tumujyane kwa Be muganga. mugabo. Wimunyeganyeza akomeza wicara aha ngaha. Ariko mana nyagasani ariko si ibi ni ibiki kuko bimbama ngo ni Erega nawe tuza humura tuza. nuze Oya nta kintu aba nta kintu aba. humura mubyeyi Uretse gupfa. humura Geregwa. None se duhamagaze mu tumujyane kwa muganga. Mpfe sangahe. Uretse gupfa. Geregwa uretse gupfa. Ariko singapfa hakiri kare. Geregwa. oya wipfa Ndacyagukeneye. mubyeyi dore nahageze ndashaka kujya kukujyana Twumvikane kwa muganga. Kwa muganga tuhareke ndamwijyanira ntabwo ari Okay nta kibazo. Si buwe mumufite ahubwo twumvikane. None se Twumvikane. Cyangwa se mukeneye aka kanya mudakeneye njye kujya kwa kuri muganga. polisi. Oya nta bya polisi. Ntabwo nshaka polisi. Umva nkubwire wa mubyeyi. Uri umubyeyi nanjye ndi Umva uwundi. nkubwire. Niba impanuka yabaye nta kundi twabigenza ahubwo dukora iki? Mumbwire namwe nk'ababyeyi. Nimumbwire dukora iki? Umva reka nkubwire. Impamvu navuze ngo reka ne kukujyana kuri polisi. Yego Ahubwo mama. nkarwana no kuzana umunanga twavuganye numva akajwi kawe kameze nk'akantu k'umuntu mwiza. Numva ari ukuntu uri kunkurura ukuntu. Ndavuga nti uyu muntu dushobora kumvikana bigacamo. Njye ngasigara nivuriza. Nta mafaranga rero nta bundi bwumvikane dufitanye. Ariko muri gutinda yakaba agiye kwa muganga amafaranga. Ariko ubundi ibyo birakureba ko uzi kwa muganga. gushyanuka moto ni iyawe None se cyangwa umurwayi ni wapfiriye uwawe. We hano igihekane shyanuka nagushyanura nkagushwanyaguza. Reka twumve. Ese ubundi uyu nguyu umujyanye hehe? Okay reka Erega njye numvise ibibazo yagize ndavuga nti reka nguherekeze. mbabarira utuze. Uramuherekeza agiye gushyingurwa? Cyangwa agiye gushyingira? Basi mureke gutongana. Baba! Temamo kandi. Umubyeyi ura. Ntabwo ari we waje hano ngo twumvikane. Okay, Ntabwo mwembi nongera, nimurekere. ntabwo nongera pe, ntabwo Njye nongera. naje kugira ngo twumvikane ndebe n'ikibazo umurwayi afite. Ni Nta hehe kibazo batemye? niba ari ukumuvuza ndamuvuza. Uvuze? Batemye hehe? Oya nuko nigije akaguru gato nkanyuzamo akaboko gutya nta handi nkoze. Ngize Muki? gutya. Ntuze mu itako. Mu itako gutya ndavuze ngo temamo ariko nta bintu birenze. Ntacyo ntibaritememo. Twumvikane. Urampa 2 miliyoni. Mubyeyi amafaranga ni menshi. Nta n'icyumweru. Okay, uri umubyeyi nanjye ndi uwundi. Nta n'icyumweru kirashira. Okay, mvuye mu bitaro. Hari undi nari ndwaje nawe bari bagonze. Ariko ufite umumotari Moto w'ikigoryi. nayikuyemo uyu munsi none se ngahembwira ayo mafaranga yose uri kuma. Ayiwe. Ayo mafaranga yose ari kuma ubwo urumva njye nayakura. Okay, reka tugende kuri polisi. Oya wijya Duterure umurwayi tugende kuri polisi. Umva rero nkubwire. Duterure umurwayi tugende kuri polisi. Mubyeyi wanjye nyumva. Nkuko nanjye atari njye wabikoze. Nk'uko nawe ejo Se kuri kuntera imbabazi? Ndabyumva Uwo neza. mugore afite ubuda ayo. Oya, nta mbabarira, nyumva wowe kabyara we. Mfite amafaranga 300,000 cash. 300? Ye? Mfite 300,000 cash, niba ubyemera reka nyaguhe kuri telefone. Ya, ntirigitanu. Ntacyo, niba ariyo ushaka niyo ndi buguhe, ariko Ni njye nari igitanu. ngiye kuguha 300 kugira ngo wondore umurwayi wawe, ujye kumuvuza niba hari aho ababara, ayo mafaranga nyaguhe. Niyo mpamvu nari mvuze 300,000. Wawe uri kumpenda mpa 150. Nta soni. Okay, ntacyo, reka. 300 rero. Reka ariyo 150. Ubwo rero ukagira ngo nta bwenge ngira. Mubyeyi mwiza, ayo umbwira yose niyo ndi buguhe. Yambe. Kuko nanjye ndabizi Yambe, neza. dore telefone Oya, ngiyi. ndayaguha. Ndi umujyanama, dore baduha amatelefone. Ndayaguha, mbwira nimero yawe kugira ngo nyagushyirireho. Akira. Ariko mana, niba iriya moto ndi biyifate nkayifungiramo, ese ninyifunga bwo ndarya iki? Genda uyifate uyigurishe mu nyuma. Abo bamotari bo. Akira, shyiraho. Reba mesaje yaje. Rero mubyeyi mwiza, mureke ngende njye no kureba Ariko n'ibyo aya ngaya mu rugo. ni ayo kumugurira Ntacyo, igikoma. nugira icyo ukenera uzampamagare. Aya ni ayo kumugurira igikoma. Ndabyemera rwose. Ubundi uzamuha n'ayo kumurwaza. Ndabyemera rwose. Uzamuha n'impozamarira, reba akaboko n'akaguru byagiye. Ndabyemera rwose Sawa, mama. ngaho ntera ibitugu. Murakoze cyane kandi Bye. murware ubukira. Ariko ntuzongere kugarura uyu mutumba hano. Ntabwo nzongera murwaye. Mureke ncokoreze umugabo ugenda. Aha. Sawa, Imana ibarinde. Murware ubukira. Iki nacyo cyahemetse ibintu wagira ngo ni ntuzi y'inka. Abihemetse. Chéri we. Akira tuyatsindiye. Ese wowe gapfa we. Tsindiye. Zibakarindagira. Urumugwifataga nk'ibyo si nkaho mu bujanama wavuga ngo umazemo iki? Ngo iki? 300,000 bakubwira bagiye kuguha. Uraganza ufashe 150,000. Ari 300 n'iby'itanu, amenshi ni agahe? Wakigwa ryo banza wumve. Rimwe, Reka kabiri, nkwereke. gatatu. Cyane aho Wumva ugenda. 100, 50,000, 70,000, kugera ku 150, umva menshi ari ayahe? Gatanduka ubuziruti. Nose ubwo amenshi ni agahe? Ntabwo ari 300,000. Ubuzutu. Si bakabwera bwe. Reka nkwereke ku izina ry'Imana. Nawe cyangwa nawe ugende mu muhanda bagutubure, bakubyagize. Siba. Giregwa. Bana koko. Mbabarira umbwire ko Uzi ikintu nabambuza kijya no ubwenge. kuhaba. Mbabarira umbwire ko nabambuza ubwenge. Ago mafaranga rwose nta ntego ndafata. Fata n'10,000. Nje njye kugenda nuburane. Nje mu ntuza. Nje kuruburana. None se nemeye make bari bavuze menshi. Yewe data we. Mana yanjye ko. Nyine reka nkwereke. Ubundi nuko twari tuvuze ngo tubyoroshe habeho ubwumvikane. Nari nkwiye kwigira muri Solasi. Nje nkaburana nkaja mu N'ubundi rukiko. tuzagera nibe nemeye makeya. Nyine ntabwo ndagafata. Bwihorere. Yabaye yampaye ntacyo. Ikibazo si Ikizima ni ukuri muzima, amaguru n'amaboko uri. Ikibazo nyine wowe ukuntu uga Mubyeyi, hari ikintu nibagiye kukubwira. Iki mama mwiza? Nagira ikibazo ufite nimero yanjye umpamagare, reka njye kukuzanira n'imbuto. Yego. Ariko yarambwiye ngo mpa nako ntabwo abasha kuvuga pe. Uzane utwo tubuto ugerekeho n'amata, rimwe na rimwe hari n'igihe ajya asoma agapirimusi. Oya, nta kibazo, Mana, icyo akenera cyose. Ndakubyagiza ndakumugora. Icyo akenera cyose ndakiguha. Sawa rero muramuke. Yego mama, genda. Imana ibarinde. Yego rukundo. Kabwera bwera. Umva Twa ni nkubavu. Yagiye. Umva ndakubyagiza ndakumugaza. Uzi ko nani wari uvugiyemo ngo urambyagiza, ariko ngo upfutse umunwa wa kicucu we. Ubwo woze kwiyoberanya wanjye turawe. Uzi se hano ikibazo kiri? Nta kuntu waja mu rukiko utafite ngo igufa ryavunitse. Ntuze si ko byamugendekeye. Kandi wavunitse. Navunitse hese ubu bampimye, uzi si ngo bishuraga umuntu Ujye atagiye ugakomeza ukamera gutyo ukirembya. Niko bigiye kugenda cyangwa Komeza sha. wirembye. Ngiye kuja ndaremba. Tuje kuburana mu rukiko ndemba. Warembye. Akaboko gatware gutya n'akaguru ugenda, ariko se mva ubugoryi wagize geregwari wanjijiwe, nubwo uvuga ngo mfite amashuri make y'urandusha. Wahisemo kumugara akaguru n'akaboko bigendanye, uzajya ufata ikibando gute? Uzajya icumbagira ute? Wajya ngo mwumvikanye 150, ubwo aba 160. Reka nkwereke. Simbuka, jya kunzanamo Primus ibiri. Nibyo nendaga kukubwira, mugabo wanjye. Ubuye uguremo n'akaboga. Ubwo nenye. Ariko nawe ibyo mu 150 azagishura mpaka inkokora zirebye inyuma. Ubwo ngiye kuzana Primus enye, twicare tugasome, ubone uko ucumbagira neza. Umenye ko ngiye kurwara imyaka 100 mpaka ari kugishura ga buri cyumweru. 100 suzi ko uzayiramba. Fasha mpereza ago mafaranga nigire ku muhanda. Ndigirayo. Zana nigire. Utagira uwo muhura. Ndavuze ngo mpereza ago Utagira mafaranga. muhura geragwa. Kaba mugore, ndakwica ako ngako ugahahema. Fata, yewe we, uri igicucu weho. Umuntu turumvikanye tuti gahunda zigiye kugenda uku nguku, nkuko ngwambwa ngo Wendebera nk'ukuntu ugiye kugenda Kibazo uriya ukubita. Abaturanyi bazi ko ubu navunitse, simbihambure. Wendebera ukuntu ugiye kugenda ukubita, uragahambura gute abaturanyi bazi ko wenda gupfa? Waragabanyije umururumba nkajya kukuzanira. Mururumba si gute mucaka? Geregwa ariho yaha. Ase bakahure n'amacini. Geregwa! Ibana nyabirabo. Basi se ngo cumbagira. Hey. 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 Iby'abapfu biribwa n'abapfumu koko. Turagahekenye rero hajya we. Uyu mugabo amaze kuduha ibihumbi bingahe? 700. Mu 700. Bwa mbere navunitse twamuteye ubwoba duha 150. Yego. Cage wa kintu igihe aguha 300 kaganga, buca tutamenye gukora nka 850. Ese ko ntarinze ibintu by'imibare, numvaga iry'itanu ariyo menshi, ariko urabona nyuma naramwisubiye, agenda yaduha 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 sha. Mureke, ariko nyine impamvu, uzi impamvu yagaduhaye? Iyo tuje muri shorasi, icambere cyo bari baramwaka ipikipiki bakayifunga n'umumotari. Ipikipiki iyo bari bakakaguruka bari gusanga atari mu ryerye. Nyine ariko none si impanuka yaba iyo none iyo nigagaza. Wigagaza ntibari kukujyana kwa muganga Ndwaye bakagucisha mu pararizo cyuma. Simbirinduke nkaba beto. Ahubwo ako kantu. Dore injeje. Ukajya ugagara gutya ngo agatuza, dore ko ufite nk'ako. Gusa uwo manyangeza hano ameze nk'umupfumu, nkakubesha ngo nageze ikuzimu, ngo nahuye n'abamarayika. Oya, ako gatuza Bahehese. kawe wakintu. Dore urinjeje. Kameze nk'akinuma y'intungura. Ukajya umera utiti nabaye pararize wigira utyo. Ariko reba ukuntu twabaye injiji, ntabwo amafaranga rwose tutaguzemo na karimasha. Shana mama, Reba. twishimiye. Reba ni ukuri. Twishimiye. Reba, nta n'umwenda twaguzemo, ariko ukuntu utarambereye ikiboyomo. Wagicuco, kuki utanguriyemo igitenge? Ugapfa none ndagafite agakonje, nandi umurwayi. Wari urwaye iki ko wirwazaga abantu? Akuri ubonaga urugo rwacu atari urw'injiji. Wagira ngo Mbwira umuntu muzima usobanutse urimo. Wagira ngo rwatewe n'abadayimoni. Kandi ngo uri umujyanama, ngo warize. Mwese uretse ko Ndebera 700,000 biduciye mu myanya z'intoki. Ubwo uzi kugira ngo banyemere kuba umujyanama? Nta n'akadukuru kavuyemo. Ni ubwenge bwawe bukeya nyine. Ziba. Iyo umugabo Njyewe ngo ndi igicucu, umuntu ndinda napfa kugira tubeho. Yewe. Alo. Ngo Ubu ndi kunywa amazi koko. Baramugonze. Ndetse bagonze. Mana ngo Ndera. Mana yo mu ijuru. Ngo bagonze nde? Uwo mwana yarangaye ate ku buryo bamugonga koko? Umwana wande? Sheri Gashuhe. Inde? Gashuhe. Gashuhe abaye iki? Hano. Ni. Ano! Ye. Ngo ninde bagonze? Gashuhe wande si? Yesu we. Ni impanuka. Oh, yego. Ibi ndababaye. Ayi wowe. Mwana we, mwana manze umukupe. Si byakupitse se. Ngeza dukora amadede tunyuze mu marembo gabarupinze. Ariko ntabwo tumubajije ngo bamugonzeye. Ngo wakikoryowe. Iki? Uramvugiriza iki nduru? Nyine ngo baramugonze. Hanyuma Nabi ukumaze tutongeye kuzuka kungwese igicucura. Ariko uzi ko ari byo. Baramugonze. Ngo baramugonze. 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 Basi tumanze tumenyane. Mbanza nkubwire. Tumenyane Aya mafaranga yandi ntituzayaburemo ubwenge. Umva icyo cyo. Amafaranga turaguramo ikibanza. Tukoze, reka nkwereke ububuzi wari twagize ntitwongere kubugira. Ntitwongere. Sibyo. Kandi uyu nguyu ni wowe wiyumvikanira. Iki? Ntabwo nari Ibi byo bireka ndabyigiramo Ntabwo kuko nari ubujiji bwawe. Eh. Uyu nguyu tutamuka munsi na miliyoni 100. Iyi mpamvu Oya, ivuze ngo ni iki wowe. cyana bagitubure. Ni wowe ugomba kwiyumvikana. Reka tumanze mumpamagare menye ngo bamusandaje he, bari kuguru babyagije cyangwa inkokora bavunguye. Akaguru se buriya yagiye abasha kugenda? Gira Kariho ikiganza. Nubwo bwaba ari ubwonko batarakije, gira manze numve. Uretse. Buriya ngo sorasi irihaga bitewe n'imvune. Yego. Kereka bayavunitse igufwa bya burundu. Ngo mubaza nyine kandi ndageza mwibarize. Ano none si surinde umunyonzi, umugenzi, icyo cyana si akomeretse, ayiwe we, akaguru karahavuye ndahira. Kose? Nakaguruza amafaranga nk'indishi kabwira mwe. Shaka akaguru karagiye koko. Mumfashe, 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 mumfashe nana imodoka imugonze muyihagarikaho. Ntibacike. Ntibacike. Mwitambike. Mwitambike mwese. Ye! Mwitambike ntabacike. Ngo ni igare rimugonze. Hey! Yesu we, fatwa ariwe n'imbwa, igare nta ndishi, ni nko kuribwa n'ibimonyo. Apfuye ubusa. Babinsobanuriye se? Apfuye ubusa. Kugongwa n'igare nta kigenda, kuba gupfuye nabi. Ingegera agashuhe yitambikaga igare, nyagutambika se mu nzira, nyagukubwa n'umuruho yitambika igare. Baje kukizana mu ishashi. Eh? Genda ukizane. Yego. None ngo kaboko ko kavuye n'akaguru si, genda ubirunde mu iyo shashi. Yiwe. Buno muheto we niyo inyana y'imbwa itareba ukuntu ubuzima umuntu abayemo, mbese yakigwa mu modoka cyangwa muri moto.